Muraho neza abakunzi b'igikoni, abakunzi ba Chef Janine, mbahaye ikaze cyane kuri Kitchen Care. Uyu munsi ndashaka kubatekera ibintu nabapromisinze igihe kinini, abantu babinsabye. Mwegere hino mushyire agatebe hafi. Mwansabye gukora umuceri urimo sosiso, ukuntu njya muteka, nibyo ngiye kubereka uyu munsi. Abantu mwese bashyashya hano, ndabinginze mukore subscribe, share, comment, mumbwire ibintu byose mushaka ko nzajya nkora. Biramotiva, bigatuma nyine nanjye ngira idée y'ikintu nakora. Ubwo rero ntabatindiye, ndagira mbereke ibikoresho byose nkenera. Ni umuceri nyine, ntabwo nawura. Ndashyiramo ibintu by'imboga bigiye bitandukanye kugira ngo umuceri uze kuba uri riche, ku buryo ntakenera izindi mboga. Wenda ushobora nko gukoresha udushyimbo ku ruhande, nabwo si ngombwa cyane kuko mfitemo poroteyine ariyo sosiso, nkagiramo izi mboga zose mubona hano. Mfitemo amapuwavuro y'amabara yose kugira ngo umuceri uze kuza usa neza. Puwavuro y'umutuku n'iy'umuhondo mbona bidekora ibiryo cyane, ukabona birasa neza. Hanyuma mfitemo sorry, ahubwo karoti ko ntayishyizemo we? Ndabyibutse, ndaza kuyishyiramo nayo, kanze nyitunganye. Ndashyiramo igitunguru, agasereri, agapuwaro, ndabikunda cyane mu biryo, bituma impumuro iba nziza cyane. Ndashyiramo agasauce tomate gakeya cyane, ubundi nshyiremo na sosiso, biraza kuba bimeze neza cyane. Rero ntatinze, reka nkate sosiso. Wari uzi ko basigaye basinziriza umuntu muzima, bakamubika igihe kirekire muri morgue ari muzima kandi ntapfe? Ubwo se wari uzi ko umugore ashobora kubyara impanga zidahuje basi? None se wari uzi ko abaherwe barimo kubaka ubwihisho munsi y'ubutaka no mu kirere? Bafite ubwoba bw'iki? Ni iki bitegura guhunga? None se wari uzi ko barimo kubaka amazu ku mubumbe wa Mars kugira ngo batuzeyo abantu? Wari uzi ko ubushakashatsi bwo kongera imyaka yo kubaho babugeze kure? Hanyuma se ni iki cyakubwira ko umwana wawe ari genius? Genius ni iki? Hanyuma se IQ yo ni iki? Ibyo byose wabisanga kuri YouTube channel yitwa Next Generation. Ni urubuga uzajya usangaho amakuru mashya, ibyegeranyo bicukumbuye mu ikoranabuhanga na siyansi, ibyavumbuwe n'ibyagezweho, ndetse n'utuntu n'utundi, ubuvuzi bugezweho, ikoranabuhanga rigezweho, isanzure, inyenyeri, imibumbe, ubwenge bw'ubukorano, amahoteli mu kirere, munsi y'amazi no munsi y'ubutaka, NASA, Silicon Valley, International Space Station, Tesla, SpaceX, Neuralink, Starlink, Colonies on Mars, Blue Origin, Starship, Cryogenic Sleep, Metaverse, Virtual Reality n'ibindi byinshi cyane. Ikaze kuri Next Generation. Usibye ko na karoti nshatse nayireka, kuko izi puwavuro ubwazo amabara yazo ni meza cyane mu biryo, si ngombwa ko nshyiramo rwose na karoti. Ubwo ufite soso yawe rero, kaba kabaye, biba ari sawa cyane. Nayo ndayikata nk'uko nakase turiya dupuwavuro, uduteja shaho n'amashaza, ndabikunda mu muceri, barumva byaryoshye. Urabona binasa neza, byazanyemo icyatsi cyinshi mu muceri. Iyo ngiye guteka fried rice, ubwoko ubwo ari bwo bwose bwa fried rice buba busa, butuma bisa neza iyo ushyizemo imiteja cyangwa amashaza. Ubwo rero ndadukata dutoya. Iyi soso ko isa neza ra, biri gutuma nshaka kuyita nyitamirirayo. Uyu muceri nanone ushobora kuwukora ugashyiramo igituza cy'inkoko uramutse udafite sosiso. Nabwo igituza uragikata gutya dutoya, ukadukaranga, ukadushyira mu muceri, nabyo ari sawa cyane. Kimwe n'uko ushobora gukoresha inyama zisanzwe. Mu birungo rero nshyiramo, nkoresha agacurry powder, murabizi ko ari keza cyane mu muceri, cyangwa ako twita Simba Mbili. Simba Mbili ni sawa cyane. Hanyuma ikindi kintu cy'ikirungo nshyiramo ni agasoya sauce, kugira ngo agasoya sauce gatuma umuceri uhindura ibara, ukabona birasa neza, kandi werega burya yongeramo n'uburyohe mu biryo, soya sauce, kubera ka kunyu kayo. Hanyuma iyo ufite na cumin, cumin ni nziza cyane mu muceri, iryoshya umuceri cyane. Yaba ari yayindi imeze nk'umuceri n'ubundi cyangwa se iseye, byose ni sawa. Ariko ugashyiramo gakeya nyine, ushyizemo nyinshi uba wumva wapi, irapika cyane, ukumva birabishye, ukumva ni cumin uri kwirira gusa. Soso ebyiri uziko burya aba ari nyinshi, umuntu usuye umuceri biba ari ibyo, biba bibaye. Niyo yaba ari ikiro, izi soso ndabona ari nyinshi. Ni ukurya umuceri uhekenya agasosisa, abakunzi ba sosisa tumenyane. Sawa rero, ubu rero reka tujye ku mashyiga, noneho dutangire dukarange ibirungo byacu, dushyire umuceri, ubundi tuwuteke ushye uryohe, ubundi tuze gutesitinga mu kanya. Ibintu byanjye byose rero ndabikarangira rimwe, nta nubwo ndi butume bishya cyane kugira ngo bitaza guhwana cyane. Uri kumbonera iryo bara mbese? Wow, bihita bisa neza, numva ndabikunze koko. Icyatsi, umuhondo, umutuku, itunguru n'indi ibara ryacyo risa rite simbizi, ariko nzi ko biba bisa neza gusa. Bihita bimpumurira we! Gashyiremo agapuwaro na ka gasereri, sinshaka ko biza gushya cyane, bigomba kuza guhira rimwe n'umuceri kuko mbishyiranamo byo. Mpita nshyiramo na za sosiso zanjye. Koresha sosiso ushaka, niba ukunda, nimba urya ibenzi wakoresha sosiso y'ibenzi, hanyuma nimba utajya ukoresha ibenzi wagura sosiso z'inka kuko nazo ziba zihari rwose. Gusa sha iy'inka ntabwo iryoha nk'iy'ingurube. Abantu mukunda ingurube nkanjye rwose. Ayayayayaya. Birasa neza shawe, mana yanjye, muri kubibona sura cyane nyenyeri nturi kubibona, nizere ko namwe mwabibonye. Ibintu nanone ubirishije amakaroni byaba biryoshye, cyangwa ibirayi byo mu ifuru byaba ari sawa kabisa. Hanyuma reka mpite nshyiramo agatungurusumu bimpumurire, bitangiye bimpumurire. Mana warakoze kurema tungurusumu, nta kindi navuga. Imana iradukunda pe. Umva, tungurusumu ihumuza ibiryo. Yo, hariho umuntu nzi disi udashobora kurya ibiryo byagiyemo tungurusumu, ngo biramubihira cyane, ngo iramunukira. Mana we, turemwe mu buryo butandukanye pe. Rero njye murabizi nkunda guteka inusu y'umuceri, ubwo rero ngiye kuwushyiramo nawo, ubundi mbone gushyiramo bya birungo byanjye. Inusu y'umuceri ni iki gikombe kimwe, noneho ndabivanga gutya, biza gushyana ariko nyine biba byaryoshye. Ndaza kubatesitingira nako kandi ndeke kubibabwira ntarabirya, nuko nzi ko iyo nabitetse mba ndi kwirya iminwa, ariko nyine nkunda n'umuceri. Bashuti banjye mukunda umuceri ndabaramukije, muraho. Yanjye gushyiramo akabifu masara kuko iriya sosi ari bifu, hanyuma ndashyiramo agasoya sosi, ni nk'ibiyiko bibiri nshyizemo. Noneho ye baba we, ndebera tirimerike nsigaranye do. Pepe, mva, ariko ndayikoresha pe. Ndayikoresha ikumirwa. Ngabanye umuriro utaza gushiririza umuceri wanjye. Turmeric nkunda ko inahindura ibara ryabyo kubera ukuntu ifite umuhondo mwinshi. Noneho ukuntu bitangiye gufata hasi rero, ndi kumva ntabishaka. Noneho ndashyiramo amazi kugira ngo bireke gukomeza gufata hasi cyane, byaza gutuma umuceri wanjye ushya washiririye. Noneho ndashyiramo paprika, aka black pepper gake. Black pepper ijya interanya mana, ikazanamo agasenda nkavuga nti barankubise pe. Noneho n'ubu harimo aka sosiso, ni ibindi bindi. Noneho n'aka beef masala. Sinsigaye nteka ibirungo bike, harabura cumin, aga cumin gake. Noneho kuko nari nashyizemo igikombe kimwe cy'amazi, ngiye gushyiramo ikindi, ubundi mpfundikize aluminium, ubundi mbireke bitogote ku muriro muke cyane, wa wundi wa nyuma, ubundi bishye, ubundi turye. Ndashyira ku gashyiga gatoya kaka buhoro cyane, ubundi nirengagiza ikintu cyitwa umuceri ko ngutetse, ubundi ugende ushye neza. Voilà, sawa, dutegereze bishye. Byahiye rero, umuceri wacu urashyushye, umeze neza, wumutse ku rugero nabishakagaho. Ntabwo nashakaga ko ukomera kubera ko umuceri urimo ibintu byose by'imboga ntabwo uba ugomba kuba ukomeye ugagaye. Rero nguyu, muri kubona ukuntu umeze neza, amasosiso muri kuyareba. Hey! Hey, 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 reka turye, reka twarure turye. Wawubonye sha, umva ntaco ntazabaha. Wow, nturora turora ukuntu uyu muceri umeze neza. Nze nishyiraho n'udushyimbo nkwereke. Mbega umuceri umeze neza, mana yanje! Ni ukuri muzawugerageze. Reka nshyiraho n'udushimbo twumutse, dutetse neza. Mwabura kujya muteka kano gaceri we. Mva, uri guhumura noneho sosiso gusa gusa, wagira nizo natetse zonyine. Wow, uraryoshye, urahumuramo agasosiso, agasosiso kazanyemo urusenda, baranyica. Ntimuzashyiremo black pepper kuko numva ngiye nayishyizemo, noneho hazanamo n'aka ka sosiso, none urusenda ndi kumva rurimo. Hari igihe umwana yakwanga kubirya, utinya urusenda. Baranyica, ariko kararyoshye, bari bupfe kukarya banywesha amazi. Wow. Mbaga ntashonje cyane ijoro ntari burye, none ndabona ngiye kubirya mbimare. Wow. But please try this. Muzabigerageze ndabinginze, biraryoshye, harimo akantu gahumuramo, aho ni sosiso ihumura, biri guhumuramo cyane, ukumva biteye appétit, ukumva wabirira icyo. Njye kubirya mbimare, naho utaha. Ndabakunda cyane, bye bye.